Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Rising Engineer 2020, aho muri hose twizera ko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe umushinga udasanzwe urimo gukora rwose ibintu byiza cyane. Uri mu mujyi wa Kigali aho barimo gukora cyangwa se kubaka amazu mu rwego rwo kuvugurura imiturire y'akajagari, cyo bita unplanned settlements, barimo bakabyazamo imiturire myiza igezweho ibereye umujyi wa Kigali. Izi settlements zirimo kuvuga hano cyangwa se utu tujagari turimo kuvugururwa ni kuri site enye. Hari site ya Mpazi, site ya Gatenga, site ya Nyagatovu na Nyabisindu. Site ya Mpazi ndakugira ko ikora iri muri Nyarugenge, mu karere ka Nyarugenge, aha ni ku murenge wa Gitega, Kimisagara ndetse na Rwezamenyo ya mbere. Ni site iri ku buso bwa hektare 137, ariko hakaba harimo imiryango irenga 8,000, kuko ni 8,377 yose igomba kubakirwa ahantu hamwe mu miturire ivuguruye. Site ya kabiri nkubwiye ko iri mu Gatenga, aha ni mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro. Iyi ngiyo ikaba ireba imiryango irenga gato 2,500, kuko exactly ni imiryango 2,564. Site ya gatatu nakubwiye ko ari Nyagatovu, iyi ngiyo iri muri Kimironko mu karere ka Gasabo, yo ikaba ireba imiryango 665. Naho site ya kane ni site ya Nyabisindu iri mu murenge wa Remera, aha naho ni mu karere ka Gasabo, yo ikaba ireba imiryango 515. Ndajya nkubwira yuko rero uyu munsi twasuye site ya Mpazi, harimo kubakwa mu buryo bugezweho, kubakirwa iriya miryango nakubwiye 8,237. N'imirimo rero yatangijwe ku mugaragaro cyangwa se icyo bita gushyira ibuye ry'ifatizo ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri umwaka 2023. Ikaba ari umushinga umujyi wa Kigali ufatanyije na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, ariko hakaba arimo inkunga ikomeye cyangwa se ku bufatanye na Banki y'Isi cyangwa se World Bank, mu buryo rero bise ngo integrated approach. Uburyo rero bwa integrated approach uko bumeze ni uburyo bufata ibikorwa remezo bitandukanye bakabishyira hamwe, ariko kandi uburyo budahutaza abaturage, kubera yuko iyo usanzwe uhatuye uhafite ikibanza cyangwa se uhafite inzu uhatuye, ni mwebwe bahera aho uhatuye bose, none bagafata bwa butaka bwanyu bakabuhuriza hamwe, none bakavuga ati iyi miryango tugiye kwibakira hamwe twubake amazu. Niyo kubaka amazu maremare ya etaje, hanyuma buri muryango bakagenda bawugeneramo inzu ingana n'uko umuryango wabo wanganaga mu gihe kibarura cyangwa se mu gihe umushinga wategurwaga. Birumvikana yuko umuryango ufite abantu bakeya utabona inzu ingana niyo ufite abantu benshi, ariko buri muryango utuye hariya ubona ikibanza. Ba nyir'ubutaka rero ubona ko bagiye babona inzu zo hasi z'ibanze, ariko hari abandi banaga batuye hari ahantu batari bafite ibibanza ariko nabo bagomba gutuzwa. Abangaba rero bo nibo bagenda bahabwa amazu yo hejuru, ku buryo usanga nyir'ikibanza afata inzu hasi ku butaka hanyuma abandi bakajya hejuru muri etaje. Ikindi ni uko umushinga witwa integrated harimo ibindi bikorwa remezo byinshi. Dufata urugero nk'angaha kuri iyi site yiswe ko ari ya Mpazi, harimo kuvugurura ibiro by'umurenge, ibiro by'akagari kakora. Ahangaha rero nubwo akagari kari kasanzwe kagomba gukurwaho, hakubakwa ibiro by'umurenge by'akagari bishyashya biri bifite etaje ebyiri. Urumva ko ni akagari kazaba kubatse nako neza, hanyuma rero ya miryango nayo igatuzwa isaga 8,377. Ikindi ni uko hazashyirwamo ibikorwa remezo by'ibanze nk'imihanda. Uyu muri mushinga harimo ibirometero bisaga umuhanda ibirometero bisaga 8 bya kaburimbo, ariho kandi bicaniwe, ariho street lights. Hanyuma kandi hakorwa n'inzira z'abanyamaguru nazo zisaga ibirometero 9. Izi nzira z'abanyamaguru nazo ziba zifite birumvikana zicaniwe, ziriho amatara ya nijoro. Ikindi ni uko bazahabwa amazi mu buryo bwiza. Urabona ko hakuntu batuye utuzu twinshi tugenda turundanyije, kamwe nyuma y'akandi kamwe nyuma y'akandi, wasangaga ahenshi kubona aho unyuza amazi ari ibintu bigoye, ndetse no gufata amazi byarasaga n'ibyananiranye, ariko aha ngaha ibintu byose bigomba kuba biri ku murongo.
ikindi ni uko hazubakwamo isoko icyo bise selling points nuvuga ngo n'ahantu ho guhahira uziko abantu batuye ahantu hamwe bakeneye bahahira imbuto imboga bya bintu bya nkenerwa bya hafi ubundi utajya gushakira mu masoko ya kure ahangara agomba kujyamo n'isoko ry'ise selling points cyangwa selling point. Ikindi ni uko ishuri rya primaire rya Gitega naryo hari imirimo rigomba gukorerwa yo kuvugurura ariko ahangaha muri mushinga ndahugira ko kuri la primaire Gitega ho hazajyamo ibibuga by'imikino ikibuga cya basket ndetse n'ikibuga cya volley ariko kandi hari Kimisagara Youth Center arani kuri Kimisagara birumvikana na ku kigo cy'urubyiruko rwa Kimisagara naho ikibuga cyaho cy'umupira bazagishyiramo tapis synthétique ambere neza muri mushinga kandi murabona yuko mpazi nayo igomba kubakirwa amazi yari dushobora kwifata nk'umugezi nubwo ari ruhurura ariko ntihagomba gushyirwaho ikiraro hari hahoze ikiraro cy'imbaho cyangwa se cy'ibiti abantu bambukiragaho urabona ngomba kujyamo ikiraro noneho gikozwe muri beto urumva ko ni ibintu byiza cyane twahasuye rero muri iyi weekend ibyo twabonye nuko urumva ko nako umushinga umeze neza nange mutereho ijisho murebe ari amazu arimo kubakwa muri etage nivo ebyiri cyangwa se hariho icyo twita nka ground floor hahandi hasi ku nzu ibanza hama na etage ebyiri zigeretseho hejuru ni ibintu byiza cyane. Ikindi nuko amazi nuko buri nzu hariya buri wese bafite konteri ntacyo kuvuga ngo turi mu mazu yegeranye cyangwa se afatanye ngo tuzasangira amazi byatereza kuko ntago imyenge ikoresha amazi angana ahangaha rero buri muryango ufite konteri yawo icyo ni ikintu kiza cyane. Ikindi no kugira nuko urebye hano hasi ku mazu ari ku rwego kuri nivo hasi cyangwa se ku butaka ground floor nuko hagati y'umuryango n'undi bajye bashyiramo agakuta kabagabanya ku buryo buri muryango ufite uburyo uwiherereye abanyarwanda muri rusange dukunda privacy kakantu gasa na kigobeko kawe bagashyizeho rero kandi hasi barahatunganya ubona yuko hasi ku butaka hakoze amasuku hameze neza. Ikindi nuko inyubako harimo harubakishwa ibikoresho biramba kandi bisukuye amatafari ya ruriba murimo murayabona hano amatafari ahiye twita ya ruriba na amatafari meza cyane kandi bivuga yuko ubwo isuku kunoza isuku ahangaha bizaba byoroshye kubera yuko aya matafari uko yubatse ubwayo bayihagije afite isuku akoteye urumva nta bintu byo gusiga amarangi bya hato na hato aya mazu ameze neza. Ikindi nakubwira nuko ubona yuko arimo arubakwa amazu menshi hari hantu ubona ko hari agacuri hari agapando bigoranye ariko nubwo bagiye basiza ibibanza bitambitse ahantu haringaniye ku buryo ubona yuko noneho buri block ijye inda iri ahantu haringaniye abantu bagenda ahantu atambitse noneho hagati ya block n'indi ugasanga hano hari uburyo bwo kuzihuza harimo escalier zimwe murazibona zubatse n'amabuye ariko na escalier ziri ku nzu zubatse n'ibyuma ku buryo abantu bo hepfo n'ab'inyuma guhura babitagoranye cyane. Ikindi nakugiraga nuko mu rwego rwo kunoza hari ahantu icyo kwita external finishing mana hasi hagiye hategurwamo ubusitani ariko kandi hari n'amapave yasohoka mu nzu bivuze ngo ntakongera guhura n'icyondo akinjira mu cyangwa se uvana icyondo muri compound ukijyana mu nzu naho hakozwe neza. Nakugiye ko muri uyu mushinga rero harimo kubaka ikiraro cy'amazi twagera rero twasanze biragaragara yuko ikiraro cyarubatswe mpazi irubakiye kuva muri imirenge yavuzwe ruguru umanuka ugenda usatira agace ka Nyabugogo hose mpazi irubakiye ntago izongera guteza ikibazo. Imihanda kandi twabwiye ibyo birometero 8 mana yuko imihanda yemerakorwa irimeratunganywa bamaze gushyiramo laterite nyango gice gisigaye noneho no gushyiramo kaburimbo hanyuma bakabona gukora zanzira z'abanyamaguru no gushyiraho amatara yo ku muhanda ubona yuko rero ni ibintu byiza cyane. Uyu mushinga urimo kubakwa tubwire yuko amakuru twafashe turi kuri ku ishantiye witambukira gutya nuko bavuga yuko umushinga nawo ugomba kuba wuzuye bitarenze mu kwezi kwa 8 bivuga ngo ku itariki nyizu mu kwa 7 mu mbabarire bivuze ngo bitarenze ku itariki nyizu kwezi ka 7 tuzabyina insinzi aya mazu yaruzuye ameze neza. Nawe rero watubwira uko ubibona nuko wabyumvise
makuru menshi ajyanye n'uyu mushinga harayo twakuye ku mujyi wa Kigali yugezeho urabibona ariko kandi no kuri chantier kuste twageze ubona imirimo irashyushye hari urujya n'uruza rw'abantu ibintu byatanze akazi hari abantu benshi barimo gukora ikindi nuko amazu yuzuye mbere abantu barimo n'ahantu rwose bona hari vibrant hameze neza business zirahora usanga hashyushye harimo boutique restaurant icyo kugenda kunywa biraboneka abantu bona yuko uyu mushinga n'umushinga abantu bishimiye kandi ubona ko umujyi wa Kigali wizeho neza kubera ko n'umushinga utuma abaturage bari bari batahakurwa ngo bajye gushaka ahandi hantu ho kuba ahubwo ahandi wari uri bakaruha batunganya tukavanaho akajagari hagakorwa umujyi mwiza ubereye ijisho ariko kandi uha agaciro abaturage bari bahatuye ikikaba ari ikintu cyiza cyane ubona yuko rero iyi mpeshyi dufite imishinga myinshi myiza yuzuye amasite imiturire imaze kunozwa stade amahoro yuzuye ubona ko ukwezi kwa karindwi kwa munani ibirori bizaba ari ibirori mu mujyi wa Kigali reka tubashime dusoreze aha ngaha tubasaba ko muduha ibitekerezo byanyu mukatwandikira ku Rising Engineer 2020 dufite platform za social zitandukanye dufite email yacu ya risingengineer2020@gmail.com ariko kandi dufite no kuri Facebook turahari kuri TikTok madusangayo no handi hose Instagram hose tubafite accounts ushaka watwandikire kuri LinkedIn naho turaboneka reka tubashimire tubabwire ko ari aho ubutaha bifuze kuza kugira ibihe byiza.